Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu kuko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu anyura mu mijyi no mu nsisiro yigisha yerekeza Yeruzalemu. Haza umuntu aramubaza ati mwigisha koko abantu bakeya nibo bazarokoka? Nuko arababwira ati muharanire kwinjirira mu muryango ufunganye. Ndabibabwiye benshi bazagerageza kwinjira ariko wowe kubishobora. Koko rero nimuzaba mukiri hanze igihe nyir'urugo azahaguruka agakinga, naho muzakomanga kangahe muvuga muti shobuja dukingurire, azabasubiza ati sinzi iyo muturuka. Ubwo muzatangira kuvuga muti twaririye kandi tunywera imbere yawe, ndetse wigishirije no mu materaniro yacu. We rero azabasubiza ati sinzi iyo muturutse, nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Ubwo nibwo muzaganya mugahekenya amenyo mubona Aburahamu, Izaki na Yakobo n'abahanuzi bose bari mu ngoma y'Imana, na bamwe mwaraciriwe hanze. Bazaturuka iburasirazuba n'iburengerazuba, baturuke mu majyaruguru no mu majyepfo, bazakikize ameza mu isangira ry'ingoma y'Imana. Bityo hari abo mu banyuma bazaba aba mbere, hakaba n'abo mu ba mbere bazaba abanyuma. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Iyi ivanjiri ya Luka uyu munsi nabwo iratwereka Yesu ari mu rugendo agana Yeruzalemu. Uko tukunda kubigarukaho, mu rugendo rwa Yesu agana Yeruzalemu ni ukuvuga aragenda asanga umusaraba, asanga ububabare, kugambanirwa, gutotezwa, kwicwa, guhambwa, ariko akaza ikuzo ryo kuzuka mu bapfuye. Muri urwo rugendo rero ntabwo agenda gusa mu nzira, ahubwo agenda yigisha. Hano Luka aratubwira ko yagendaga yigisha mu nsisiro no mu midugudu y'aho yanyuraga. Inyigisho ze zakoraga kuri benshi, zikabakora ku mutima, hakagira abahinduka bagakurikira, bakamukurikira, ndetse hakaba n'abandi bibaza ibibazo, aribo tubonamo uyu nguyu wabajije iki kibazo niba mu ngoma y'ijuru hazinjira abantu bakeya, abazarokoka ari bakeya. Icyo kibazo kirakomeye, kandi ni ikibazo abantu bo mu gihe cya Yesu bibazaga, kandi ntibyarangiriye aho ngaho. N'ubu ngubu hari benshi bakibaza, bibaza niba ari bakeya bazarokoka. Uko tubibona, Yesu ntagatanga igisubizo kijyanye n'imibare, kuko ingoma y'Imana si imibare, ntabwo ari ukubara umwe, babiri, batatu, ahubwo ingoma y'Imana ni impuhwe z'Imana mbere na mbere. Yesu ntavuga ngo ni umubare runaka, nk'uko hari bamwe bagenda bakanawemeza uwo mubare bati ni 144. Ibyo ntabwo ari byo, ingoma y'Imana si imibare. Ariko rero Yesu ntagashaka kuvuga yuko n'abantu bose bazajyamo, nk'uko nabwo hari benshi babivuga ngo turabizi Imana ni inyampuhwe, ntawe izasubiza inyuma, reka twibereho uko twiboneye, dukora ibyaha, tuyitera umugongo, tugire nabi, impuhwe z'Imana zizadukiza. Oya, nabyo ntabwo ari byo. Imana ni umubyeyi w'umunyampuhwe, ariko impuhwe z'Imana zisesekara kuba zishakashaka. Ntabwo rero inkozi z'ibibi, nk'uko ivanjiri ibitubwira, avuga ati mwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Ntabwo inkozi z'ibibi zitikoza iyo Mana, zitashakashaka izo muhwe, zavuga ngo natwe tugiye kwinjira muri iyo ngoma y'ijuru. Yesu Kristu igisubizo yatanze ni igisubizo cyoroshye cyane, avuga ati nimuharanire kwinjira mu muryango ufunganye. Uwo muryango ntabwo Imana iwufunga, nta nubwo ari iwufunganya, ahubwo ni uko abantu benshi bashaka kugenda nko mu gihogere, bakagenda mu kigare cy'ibibi,
mukigare cy'ugushaka ko isi uko ishaka ko abantu babaho kugenda mu nzira ifunganye ni ugushaka gukurikira Yesu Kristo ni ukubahiriza amategeko y'Imana ni ukwirinda ibibi ni ukwirinda ibyaha bidutandukanya n'Imana ni ukwirinda bya bindi byose bituma dutera umugongo Imana ni ugushakashaka kugenda ukurikiye urumuri rwa Yesu Kristo ariko ushatse kugenda muri ya nzira ya benshi bafata yuko imibereho abantu bashaka kubaho ari bwo buryo bwo kujya mu ngoma y'ijuru ntabwo ari byo arabavuga bati abagiye batesha agaciro icyo tubona nk'ibyabuze umuntu gukurikira Imana ibyaha kubicyaha runaka gikorwa n'abantu benshi cyangwa bose ntago bivuga ntago bibikuriraho yuko ari icyaha niba abantu bose babeshya cyangwa benshi umuntu nawe akavuga ati nanjye kubeshya ntacyo bintwaye uri mu cyaha ufite bya bintu bikubuza kugenda mu nzira y'Imana ufite uwo muzigo ntabwo rero kuba benshi bakora icyaha runaka bikuraho ubukana bwacyo ntibikuraho ko umuntu agihanirwa Imana rero ntabwo ibereho kuduhana ibereho kutwereka inzira nziza tugomba kunyuramo erega iyo nzira ntado kuyishakira kure handi iyo nzira ni Yesu Kristo niwe wenyine nzira niwe rembo yavuze ati ni njyewe rembo uwinjirira iwanjye uho ngo azarokoka Yesu Kristo aravuga ati ni njye nzira ukuri n'ubugingo iyo nzira sijya mu ijuru turayishakira he handi kandi ari Yesu Kristo we ubwe Yesu Kristo rero aratwereka iyo nzira itujyana mu ijuru ko umukurikira wese ari we ugenda agana Imana Imana rero ni umubyeyi Imana itegereje kutwakira Yesu Kristo mu gusobanura ingoma y'Imana aravuga ati ingoma y'Imana abashaka kuyinjiramo iraharanirwa ntago ipfa kwizana gusa ingoma y'Imana iraharanirwa akavuga ati ariko abayinjiramo nabibyihare ibyihare ntago ari ibyihebe tutumvikana nabi ntago ari ukwiheba ntago ari ukubikihebe nabibyihare ibyihare ashaka kuvuga ni iki niba abandi badatinya amaso ya rubanda niba abandi badatinya gutotezwa kubera ko bahisemo Yesu Kristo kubera ko bahisemo iyo nzira niba abandi badatinya gucibwa cyangwa se kubuzwa kugera ahantu runaka ewe ibyihare wa wundi utavuga ngo ese barambona bate abandi badatinya amaso badatinya kuvugwa ngo nuko ari abakristo hari ahantu henshi umuntu asigaye agera ugasanga umukristu nawe ntashaka kugaragaza ko ari umukristu arabitinya umuntu akaba ari umukristu ariko yagera ari mu ruhame rw'abandi bantu wenda badasenga cyangwa abapagani nawe agashaka kwitwara nkabo oya naho haba hari abapagani miliyoni uri umukristu ubugaragaza ubukristu bwawe ugaragaze ko ufite identite ufite imiterere yawe imimerere yawe ya gikristu abibyihare rero niba abandi nibo bazagiraho murage ingoma y'ijuru kwihara ni ukuvuga kwemera kuba undi kristu wari uri mu nzira ya Yerusalemu abizi neza ikimutegereje bavandimwe rero twakire iri jambo ry'Imana nk'ijambo ritureba twese kandi twemere natwe kujya mu murongo Yesu Kristo aduha ugenda ugana muri iyo ngoma y'ijuru nk'abakristu ntituzabe muri aba ngaba bazavuga ngo nyagasani nyagasani twarakubonye nyagasani ngera ari padiri nyagasani nari umwihaye Imana nyagasani nahoraga mu misa za buri munsi ibyo ntibihagije kuko aho Imana izatwakirira ni ku rukundo Imana yaduhaye ese ingoma y'ijuru ko ari ingoma y'urukundo urareba ugasanga warabayeho mu rukundo ku buryo urwo rukundo rwawe rwagufungurira umuryango
ngahaho ngaho niho Yesu Kristo adushaka kugira ngo koko uko kwemera ukwiza n'urukundo byacu tumufitiye birange kandi biyobore ubuzima bwacu.